muri isi dutuyemo ibiremwa byose bigira ijambo rimwe gusa bihuriraho. Iyo byiyongera, iryo jambo rizwi kuva kera ubwo Adamu yaremwaga agahabwa umufasha ariwe Eva, nk'uko abemera mana babivuga neza. Ahubwo hahise habaho amagambo abiri yuzuzanya ku buryo bwose, ariyo male and female, umugabo n'umugore, cyangwa se ikigabo n'ikigore mu zindi nyamaswa nk'uko bibaho. Hahita hasobanuka ijambo rimwe gusa, kororoka. Kororoka ni ijambo ryasobanuwe kandi rihurirwaho ubwo male and female byamaraga kubaho, ikigabo n'ikigore guhura, gukora. Ni nako byagiye bigenda mu zindi nyamaswa zose. Gusa kuri ubu ngubu ingingo tujya kuganiraho iragira uko yuzuzanye cyane n'ibitumaze kuvuga. Ubutinganyi. Ubutinganyi ni ijambo rizwi cyane na bose kandi rimaze kuba ikimenya bose, gusa hari byinshi utamenye. Byinshi utamenye urabisobanukirwa muri iki kiganiro. This is the Oren Show. Amazina yanjye nitwa Oren. Iyi ni The Oren Show. Guhaye ikaze mu kiganiro. Ijambo gutingana cyangwa se ubutinganyi, dukoresha iri jambo iyo igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina gikozwe n'ibitsina bibiri kandi bisa. Ubwo aho ngaho ni ukuvuga umugabo ku mugabo no kuvuga umugore ku mugore. Aha ngaha niho byitwa gutingana cyangwa se nk'uko mu cyongereza byitwa homosexuality. Homosexuality nk'uko maze kubwira bivuze gutingana cyangwa se guhuza ibitsina hagati y'umugabo ku mugabo cyangwa se umugore ku mugore. Iyo bitabaye ibyo ngibyo, hari ikindi gikorwa cyaba gishoboka. Igikorwa gishoboka ni ibitsina byombi bitandukanye, umugabo ku mugore. Aho noneho ibitsina byombi bitandukanye bidahuye bihura, hakaba igikorwa kimwe, imibonano mpuzabitsina. Iki gikorwa nicyo mu cyongereza cyo cyitwa heterosexuality. Ariko ikindi kandi hari ubundi bwoko bubaho nubwo noneho abantu bakunda noneho gukora imibonano mpuzabitsina kuri bose, akaryamana n'umugabo mugenzi we, ariko ku ruhande akaze kuryamana umugore. Iki gikorwa iyo kibaye kuri uyu nguyu cyangwa se kuri uru bwoko, nibyo byitwa bisexuality. Bisexuality ni ukuba noneho umuntu yaryamana n'uwo bahuje igitsina nyuma akaza kongera kuryamana n'uwo badahuje igitsina. Ngo hayi ikaze muri kiganiro uribuze gusobanukirwa bihagije cyane isano iri hagati yo kuba ubutinganyi n'ibibazo by'ubuzima bwagutera, yabwo mu mutwe cyangwa se niba butanahari, n'ibyiza byabwo niba bihari turabikubwira. Nongeye kuguha ikaze. Umushakashatsi Evelyn Hawker yakoze ubushakashatsi kuri iki kibazo cy'ubutinganyi, agira ngo arebe neza, amenye neza ko niba koko gutingana bishobora kuba byateza ikibazo cyo mu mutwe. Aha ngaha yagira ngo asobanukirwe neza kuko yari asanzwe uzi neza ko gukora igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina biruhura umutwe, ariko kandi ku bakuze angana gutuvuga ku bana. Ibi kandi yabikoraga bitewe n'uko yabonaga abatinganyi bafashwe muri sosiyete. Ku bushakashatsi bwe ahagana mu mwaka w'1950 yakoze ibingibi bikurikira. Yafashe abagabo batinganye 30 n'abandi bagira ibyiyumviro by'abagore gusa, nyine ubwo urumva n'abagira ibyiyumviro by'abagore gusa, n'abandi ku ruhande abatinganyi b'abagabo 30, abahuriza hamwe, abakorera amatsinda agendeye ku bumenyi bwabo, ku myaka yabo bafite n'urugero rw'imitekerereze rwabo. Hanyuma arabafata abakorera amatsinda atangira ubushakashatsi bwe. Uyu ni Evelyn Hawker. Kera kabaye ubushakashatsi bwe bwaje kubona igisubizo, gusa igisubizo uyu Evelyn Hawker yabonye n'uko
abatinganyi baryama n'abadahuje ibitsina bagira ibyiyumviro bimwe cyangwa se ibyishimo bimwe mu gikorwa cyabo cyo guhuza ibitsina bidatandukanye kure cyane nibya heterosexuality. Ubwo ahanga no kuvuga ngo ibi bibonano mpuze bitsina y'abadahuje ibitsina ibyishimo babasha kuba bagira ibyo byishimo bingana n'ibyo abaryama n'abahuje ibitsina babasha kuba bagira abo bita homosexuality. Uyu Evelyn Hawker akomeza avuga ko nubwo hari ababa badashaka kubyumva cyangwa se badashaka kubikozwa ubwo n'abadashaka kumva ibintu bijyanye no guhuza ibitsina kubahuje igitsina abo bita abatinganye ntago bisobanuye ko hatari ababikora abikora barahari ahubwo wenda ikintu batandukaniyeho nuko bo nta rubyaro babona mbese kuryamana kwabo ntago bibaha urubyaro ahubwo bibaha ibyishimo bashobora kuba bagira hagati yabo bombi bakorana imibonano mpuzabitsina bahuje ibitsina ariko kandi ikindi kintu kidashobora gukunda hano nuko ntago babona urubyaro gusa ibyishimo bifuza barabibona. Ubushakashatsi kandi bukomeza bugaragaza ko nubwo ari uburenganzira bw'abatingana kuba batingana bo babyifuza bakaba babikora ku giti cyabo nta kibazo bitwaye kandi nta n'icyo binatwaye gusa hari ababibona ukundi hari ababona ko gutingana ari uburwayi bwo mu mutwe gusa kandi ku ruhande hari abandi babifata nk'urukingo ahubwo rw'indwara zo mu mutwe. Ikindi kandi dushingiye ku bushakashatsi bwa Healthline iki ni ikigo gishinzwe gucishaho amakuru ajyanye n'ubuzima ikigo gikora ubucukumbuzi ikigo kizewe na benshi kandi ikigo kikimenywa na bose iki kigo gifasha benshi mu bintu bigendanye n'ubuzima gutanga amakuru ku bintu ibyo ari byose bigenda n'ubuzima rero dushingiye ku makuru yabo kuri uru rubuga rwo dusangaho ubutinganyi bugira ingaruka mbi nyinshi ku buzima bw'umuntu izi ngaruka nyinshi ku buzima bw'umuntu harimo izo mu mutwe izindi zirimo nuko bagira umuhangayiko bakunda kurwara umuhangayiko bya hato na hato ikindi kibabaho bararwaragurika zimwe mu ndwara zo mu mutwe cyane cyane kubihindura abagabo kandi bari abagabo ahangira ngo abagabo barabyumva neza cyane kwigunga iyi ni imwe mu ndwara nayo bahura nayo guhererekanya indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina ku kigero cyo hejuru n'izindi zitandukanye ahangaha abatingana baranduzanya cyane banduzanya indwara zigiye zitandukanye cyane zandurira mu mibonano mpuzabitsina ku kigero cyo hejuru kuruta indi mibonano iyo ari yo yose mpuzabitsina. Ngayo nguko ngira ngo umaze kubyiyumvira umaze kumva iki cyegeranyo twaguteguriye gusa amahitamo na yawe sinje kugucira urubanza sinje kukwigisha icyo gukora nawe uri umuntu mukuru uradukurikiye gusa ukurikije ibyo twavuze nibyo tuzavuga byose turagira ngo tukwibutse ko ntago twagucira urubanza kuko niko urubuga Healthline ruvuga urubuga Healthline ni urubuga nakoresheje nifashisha kugira ngo ntigure iki cyegeranyo kugira ngo ntegurire aya makuru yose nagiye inguha agiye atandukanye mu ngeri nyinshi zigiye zitandukanye nifashishije n'urundi rubuga ari rwo 5/5 cyangwa se 5/5.com ariko kuko tubibonye muri iyi nkuru kuryamana n'uwo mudahuje igitsina nibyo byiza ku buzima mu gihe uryamana n'uwo ubyemerewe ahangaye icyo batubwira ni ukuba wowe ku giti cyawe waryamana n'uwo mudahuje igitsina ikindi kandi mu byemerewe ubwanga turavuga uko bashakanye kuko nibyo bemerewe kuba baryamana bakaba bahuza ibitsina muri rusange ngira ngo gushimire uwe twakomeje kubana yari Oren. This is the Orange Show. Reka nkwibutse gukora subscribe niba utarayikora kugira ngo uzajye ukomeza ukurikirana ibiganiro byacu bikoroheye
kandi byihuse. Like, share, comment nibyo twaganiraho ubutaha, ukaba watubwira aho hasi muri comment nabyo byaba byiza. Murakoze, mugira amahoro. Ciao ciao.